byiza kuri mwebwe bakunzi basura TV 1. Nizera ko ibintu birimo biragenda pola. Yes, nyuma rero yuko abantu benshi bagiye banyandikira bambwira bati turashaka kuba watubwira byinshi kuri uyu mujyi wa Kamembe. Byatumye rero mfata urugendo maze nerekeza mu mujyi wa Kamembe kubacukumbura byinshi nabasangiza kuri umuyoboro wa Sura TV 1. Yes, rero muri uyu mujyi wa Kamembe tugiye gusura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Turuze gusura ikibuga cy'indege cya Kamembe. Tuze gusura icyambu cy'amato aho turi wasange ubwato bushobora gupakira amakamyo ya sima arenga 30 ndetse n'ibindi bicuruzwa bitandukanye benshi mukunda kwita ibyombo. Ikindi rero turuze gusura muri umujyi wa Kamembe, turuze gusura urusengero rwa ADPR, urusengero bivugwa ko ari rwo rwa mbere rw'aba ADPR rwasesekaye mu gihugu cy'u Rwanda. Ikindi rero turuze gusura muri umujyi wa Kamembe, turuze gutembera umujyi ariko cyane nanone turuze kugera ku isoko rya kijyambere rya Kamembe, ahantu ushobora gutembera ndetse ahantu ushobora guhahira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse kandi turuze no kumanuka twerekeze ku mupaka wa Rusizi, aho turuze gutembera ku mupaka wa Rusizi uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kisekedi cyase igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yes, rero nkuko ubibona ubu tugiye kwinjira muri gare ya Rusizi, gare ushobora kugeramo ukiva i Kigali, gare ushobora kugeramo ukiva mu karere ka Rubavu, gare ushobora kugeramo ukiva mu kibaya cya Bugarama. Yes, mbaye ikaze rero. Uyu mujyi wa Kamembe uri kure cyane y'igihugu, cyane ko kugira ngo uzagere i Kamembe uvuye i Kigali ari urugendo rw'amasaha 8 yose. Mw'abantu mwe ubu turangije gukora urugendo rw'amasaha 8 twerekeje mu mujyi wa Kamembe. Iri ureba imbere rero ni gare ya Kamembe. Yes, rero nkuko nabikubwiye muri ituwa yacu ubu tukaba tuvuye muri gare ya Kamembe, tukaba twerekeje mu mujyi rwagati wa Kamembe. Ubona ko imiturire aha mu mujyi wa Kamembe imeze neza cyane, ndetse n'umujyi utuwe n'abaturage benshi cyane, ariko kenshi usanga utuwe n'abakongomani, ndetse uyu mujyi hakoreshwamo igiswahili ndetse igifaransa n'ikinyarwanda. N'umujyi rwose usanga abakongomani benshi cyane, urabona inyubako zigeretse cyane. Ahangaha rero tugeze ni ku bitaro by'umujyi wa Kamembe. Ni ibitaro byiza cyane, ni ibitaro ushobora kwifashisha igihe waba ugize ikibazo uri hafi cyase uri mu mujyi wa Kamembe. Ni ibitaro byiza cyane by'uyu mujyi wa Kamembe. Reka dukomeze urugendo rwacu. Urabona ko ni umujyi urimo inyubako nyinshi cyane zirimo amahoteli ndetse n'ibindi bitandukanye, ndetse na quartier z'i Kamembe. Ubona ko nyine ibintu by'amapave mutwira abaturage, urabona ko batiye neza, n'uduhanda twiza cyane mu baturage batuye i Kamembe rwose. Urabona ko ni umujyi ufite arrangement nziza cyane. Yes, hari hakujya rero ubona ni mu gihugu cya Kongo. Urabizi neza yuko iki ari ikiyaga cya Kivu, kikaba gihana imbibi gihanisha imbibi igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka rero tumanuke. Iyi ureba ni Kivu Marina Hotel. Ni hotel nziza cyane, hotel idasanzwe ibarizwa muri aka karere ka Rusizi, ndetse mukanya nize kugutembeza mo imbere muri hotel urebe ibintu byinshi cyane bigize iyi hotel ya Kivu Marina Hotel igize akarere ka Kamembe. Yes, rero ahanga ureba ubu tukaba twerekeje ku rugo rw'umwami wa 5 Musinga. Murabizi neza rero kubazi amateka, muzi neza yuko ababirigi ubwo binjiraga mu gihugu cy'u Rwanda birukanye umwami Musinga, ndetse banamwirukana bamumenesha maze ahungira ahitwa ahanga i Rusizi. Uru rero akaba ari urugo Musinga yahungishirizwemo. Murabizi neza yuko Musinga yayoboye u Rwanda mu mwaka w'1897 kugeza mu mwaka w'1931, ndetse ahungira muri aka karere ka Rusizi. Ubwo yageraga muri aka karere ka Rusizi yaje kuhagira urugo. Urabona umuvumu, akaba ari umurinzi warangaga urugo rwa Kinyarwanda, ndetse Musinga yaje guhita yimukira mu gihugu cya Kongo. Yaje gupfira mu mwaka w'1944. Yes, iyi rero ureba ni kaminuza ya Kibogora Polytechnic. Ni kaminuza yigisha ubuganga ndetse n'ibindi bitandukanye ibarizwa muri uyu mujyi wa Rusizi.
reka twikomereze. Urabona yuko inyubako ziri kugenda zizamurwa aha mu mujyi wa Kamembe, ndetse ni ibintu byiza cyane ubona ko umujyi ukomeje gukataza mu iterambere. Yes, rero tukaba tugeze mu mujyi rwagati neza neza. Iri ureba ni isoko ry'umujyi wa Kamembe, ni rya soko nakubwiye ushobora guhahiramo ibintu bitandukanye cyane cyane, rikaba ryiganjemo ibintu bijyanye. Irureba rero ni ryo soko rya Kamembe, ni isoko ushobora guhahiramo ibintu bijyanye caguwa, imyenda myiza cyane ikomeye, ni isoko rwose ushobora gusangamo ibintu byinshi bitandukanye. Ahangaha rero niho ubona abantu bapakira ibicuruzwa, ndetse ibicuruzwa biba bivuye mu mijyi itandukanye irimo n'umujyi wa Kigali. Nakubwiye neza yuko rero tuze gutemberera ahari ibyombo cyangwa ahari amato ashobora gupakira amakamyo 30 ya sima. Yes, urabona ko ibi ni ibyombo bwa bwato nakubwiye, ubwato bunini cyane buva ahanga bwerekeza Igoma, ndetse ubwato buva ahanga bwerekeza Irubavu, ndetse n'ubwato ubona ko ari bunini cyane. Tukaba dukomeje mu wa Kamembe, ubu ngubu tukaba twerekeje kuri rwa rusengero rw'abapantikwa cyangwa se ADPR yageze muri umujyi wa Kamembe, akaba yitwa Gihundwe ADPR. Ni urusengero rwageze ahangaha mu mujyi wa Kamembe, rwazanye n'abaswede bari bavuye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, maze bashinga urusengero rwa ADPR bwa mbere aha mu gihugu cy'u Rwanda. Yes, nkuko nabikubwiye rero, nakubwiye ko turize kugera ku kibuga cy'indege cya Kamembe. Ni ikibuga cyiza cyane, ni ikibuga cya kabiri aha iwacu mu Rwanda. Benshi mu bakire batuye muri umujyi wa Kamembe akenshi cyane usanga bagorwa no kuba bagenda mu modoka ngo bategereze amasaha 8, bahitamo kwitegera indege ubundi zikabageza i Kanombe, bagasesekara mu mujyi wa Kigali bakoresheje iminota 15. Yes, nkuko nayikubwiye rero, urabona ko tugeze muri Kivu Marina Hotel. Urabona ko ni hotel nziza cyane, ni hotel ifite ibintu byinshi cyane waba wakenera mu gihe watembeye muri hotel. Ifite piscine ndetse n'ibindi bitandukanye. Ni hoteli inzabaganiza mu bindi biganiro bizaza, ndetse ni hoteli nziza cyane. Yes, rero nkuko nabibabwiye, twatemberaga muri umujyi wa Rusizi, ariko ubu ndagira ngo mbabwire yuko ubu tugiye kuba mu kanya twafata urugendo twisubirira iwacu i Kigali, twisubirira iwacu i Kigali rwose. Hari ahakujya ndiko ndakwereka, ni mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ziriya nyubako riba zitameze neza, ni inyubako zigize umujyi wa Bukavu. Yes, rero reka twikomereze urugendo rwacu. Urabona ko tugiye kongera twinjire mu ishyamba rya Nyungwe, ishyamba ryiza cyane. Mbabwira ni mwakoze kubana nanjye, abatarakanda subscribe ndagira ngo mwe mwayikanda. Rero mu kiganiro kizaza nkazabatembeza pariki y'igihugu ya Nyungwe, abakanze subscribe rwose akaba ari abantu bazayibona, ndetse namwe mukanze subscribe. Amahoro n'amafaranga bijejete kuri mwese. Ciao ciao, naho ubutaha. Ese video wayakiye ute? Ni comment yawe nyeneye. Turi mu ishyamba rya Nyungwe.